yewe narabikubwiye uzongera kujya basireka nkwaka fata tamira akuzi uri umugome nukwikandura umugome akuzi igihe mbikira kuri kandi ikindi kibazo cya emerasi kihorora nyine nintakigaho imana izakiga cyangwa umusaza wakiga naho emerasi ntabwo kanga ntagutera ubwoba ugasa muziyunga wowe se kucyo uko waje mwe mwaruno rwo kuki wabonye ibimbaho nyine ntubuvemo ukarugumama nuko wihangana ndi kugukurikirana kubwo umutekano wawe nyine ndi kugenda ndi gushakisha amakuru yose ariko wigira ubwoba mufande wigira ubwoba ntabwo namugira iyo nama kuko aramutse aturutse yaba yishinjije icyaha ubwo tayari cyaba cyamufasha bahita bavuga yuko igisambo kibye kigaturuka bashyiraho na polisi kamuhiye ariko buriya kubera yuko umurundi atigize akora icyo cyaha agomba kuhaguma ahubwo akavugisha ukuri kuko ukuri niko kuzatsinda Sekibi we ariko buriya kubera yuko umurundi atigize akora icyo cyaha agomba kuhaguma ahubwo akavugisha ukuri kuko ukuri niko kuzatsinda reka nkubwire rero mugiye inama ntazongere kugaruka hano yewe urabizi tore nta mikino agira ntazongeye kugaruka hano cyangwa se sunakubwira ngo ikidahano hose muzi abazahurira kandi numvise musaza wanjye arashaka kumufungisha mbese baramufungisha nkubajije ikibazo hari n'umwe ufite ikimenyetso cy'uko bije yibye iri hasaha njyewe narahakanye ndahakana nkamubwira yuko bije yari umwana mwiza adashaka kuba iri hasaha ariko musaza wanjye yanze kubyumva yari ahari habuze gato yari anankubise ubwo rero mubwire mugire inama nazongere kuza hano uretse no kuza hano ntibajya bahura basajya areba ahantu ajya cyangwa umubwire ureba ahantu aba yihishe reka dutegereze ibyo bimenyetso cyane ko njyewe habe no kubyizera na rimwe ku ijana yuko bije yaba yari ebyiri hasaha namuburanira njyewe aho yajya hose bashaka bakanyirukana cyangwa se bakamfungana nawe uriya mwana ntubabaje mu mutwe yakiba isaha ararengana pe uriya mwana mu mutwe ngenda kubwiza ukuri buriya bije ngenda muzi ijana ku ijana ntabwo yakiba isaha pe halo mama meza gute nanjye meza neza nta kibazo ese ko numva uri mu rusaku rwinshi byagenze gute uri mu bantu benshi warebye se ahantu hatuje waba ugiye ko hari ikintu nshaka kukubwira nyine bimfashemo rero mama hano hari baba karam bite nibyiza kwa wagiye kuri telefoni cyane hari umwana nyine turi kuvugana wo mu cyaro nyine twiganye arimo ambwira ngo arankumbuye umwana mba arakubwiye nagushakaga nirakubuze mu nzu urabeshya waramburiye ese kandi nari ndi hano ubeshya kuba njyewe niriwe ahanga wo munsi wose ntawe nigeze ngo wamburiye hehe ntabwo njye mbeshya ibyo urabeshya ahubwo uba wiriwe uryamye gusa ese uzageza ryari ahubwo reka nkubwire icyo nashaka kukubwira nta kibazo mbwira nyine urabona ko twamwe turi abavandimwe bakundana ndabigeze kandi nyine bashyigikirana mu bintu ibyo ari byo byose yego uretse ko ari mu mafuti twashyikirana cyane ibyo ndabizi uruka ka gasore mwakundanaga wowe ka gahungu naragakundaga umve haha undi wajya guhura na kukambeshya ukambwira ngo mbeshye ko wagiye nko ku rusengero kwankora uwo muti nagiye kwicara munsi y'igiti nagukeneye umuti nawe ugira ikintu mbwira nyine icyo ari ugiye kumbwira akimbwira ni ikintu nshaka kukubwira ndagira ngo n'ubundi bushuti bwacu bukomeze nk'abavandimwe kandi ukomeze unshyigikire nanjye ngo ushyigikire si ubizi se nawe ubwo bushuti bwanjye nawe noneho buzanarenza n'ubwo bavandimwe urabona nyine ibintu bimerasa nkorera bimerasa nkubita buri munsi nshanda bibona bimerasa arambeshyira akanshubekereza emerasi aranyanga birenze no kuba nyanga si ukukwanga gusa ahubwo kandi mba namuhereye imbuto sinzi impamvu biriya bintu nyine biba kenshi na kenshi utaraza emerasi yaramfashe aranzirika anzirikira ku idirishya arakuzirika
amena hamaze ashyushye shayibiranduye aho kubundi nanjye nyigira hangaha naramurebye rimwe ndamwitegereza mubona mu mutima mubi hari uko nareba hari ukuntu yigira arerembura ijisho nyine akantu nyine ka kiryo ukuntu nk'umuntu nyine nkaho afite ikintu abitse mu mutima we kibi yego shana iyo mpamvu nanjye ngira ngo tumucubye nge nawe yeye twanabikora ariko bibaye ngombwa nyine nshaka kumfasha umunsi umwe nanjye nkazamwishyura ibyo yankoreye byibuze nkazamwishyuramo ikintu kimwe ubwo muri ibyo ngibyo byose yagukoreye kukumenaho amazi kukuzirika ku idirishya wamukorera iki nge nshaka ko nge nawe tuzafatikanya tukamucunga ari mu cyumba tukamwubikira tukamuzirika ubundi ngashyushya amazi kuri gazi akibirandura ishuri umunani akongera akibirandura ubundi tukayamusukaho cyane ari ko numvise ikintu gikomeye cyane ubu koko wabikora nabikora kuko nawe yarabinkora cyane ukihorere oya hari giye biba ngombwa ahubwo uramfasha cyane agufasha cyari ngewe nakubeshye rwose nge ndumva icyo kintu gikomeye ari kuzi neza yuko uramutumenye ha amazi akazana akagira igikomere gito kimujya usko badufunga oya umva nkubwire ngaho kandi abafite ibimenyetso oya mfasha base tumuzirike nge amazi ni iby'amazi ni nge uzabikurikirana nge uzabyikura ntago nkubwire ngo uzabye akose kuri kumbya nkuri kuntera gahinda kuri kumbwe uri kuva nkuri kuntera gahinda kamugize ukuri pe umbabare byibuze kuri nashuru byumve nk'ukuri urabizi ko ari giye cyageze kugera nkicisha inzara n'umva nashaka kurya ariko kuri inshuro ndiwo n'ukuri ngiye kwicwa n'inzara pe ugiye kwicwa n'inzara wowe ugiye kwicwa n'inzara n'ukuri mwibuka ukuntu wari waratuzengereje muramamagara Faustin ese yariye Faustin nyaboneka muhaji Faustin agahora mbyabari ku ushaka kwigira marayika imbere y'umuntu ubuse ndakuyobewe adyo ubwo nta nuguhona ngo ubone ko nshonje koko urashonje urabona ndumuntu wowe urashonje ejo bundi narahamagaye Faustin akambya ko muri ari kukugaburira nejo yabye ko yakugaburira n'uyu munsi mu gitondo yambye ko yakugaburira urambwira ko ushonje ase ubundi wowe nuko nubundi mbikubyiruka ubuye kuvuga ngo ndi kubateranya ngo ikindi bijye uzi icyo giye muvugana akakubwira ngo arimo kongaburira yarafite icyuma urumva yarafite icyuma noneho ibiryo ni wabyiriye wenyine ntabwo ngiyegeza amerezi ibyo kurya najyaga kurya akabyirira none nyumvira ndi kwikubwira na n'ubu kuko ntabwo uraha agaciro Faustin ahubwo wowe kuki utamenya Faustin ukoresha uko ameze nusi uguri kumva ndi kukubeshya gera kubwiye ngo ari kungaba ko ntabwo yarimo kungaburira niwe wabyiriye byose arabimara niwe wabyiriye byose arabimara arambuza ndi kuvuga ngo ntine kuvuga nimvuga ngo arankubita icyuma yari afite mu ntoki none inzara igiye kunyicira aha ngaha warangiza ngo urankunda saho rero ibyo bintu ntabwo yabikora sibyo Faustin ntabwo yaba ari umugome ku buryo yakwima ibiryo sibyo reka ushobora gukorera umuntu ubugome ushobora gukorera umuntu ubugome ariko ntabwo ushobora kumwima ibiryo kuko inzara yica nabi uzi ko njyewe kugira unyime icyo kurya cyangwa nicwe n'inzara wafata isa imbunda ukanduza ako Faustin ukuntu umuzi ukuntu azi ko ngukunda azi ko uriho kuburiho azi ko kuburiho bikwanye n'uko nanjye ndiho ntabwo rero ibyo bibeshyera ahubwo reka kwiyame nuzongeye kumbwira ibintu nk'ibyo ngibyo gushaka kunteranya nawe urumva okay deo ndumva ukunze Faustin kuruta njye wirwa uvuga ngo urankunda basi niba nkunda kuko ujye ugerageza usige unyihereye ibiryo sibyo ntuzongeye nawe gusigira Faustin ngo nkaburire ako reka nkubaze kubizi ko mbyuka ngenda njya mu kazi nkagaruka nimugoroba ubwo rero tujye tubyuka duteka mu gitondo saa kumi n'imwe kugira ngo nsige nguhaye ibiryo ubwo rero urumva ibyo bintu byashoboka niba udashoboye kunzirikira ngo njye nigaburira sibyo wenda ko mwumva ko ari igihe umuntu wo kumpereza aha ngaha ari bike ntuzigire wumva amatwi wawe ko ndi kurya ubwo nubwo narwaye narembye aha ngaha nishwe n'inzara nibwo uzemera ko ibyo nakubwiraga ari ukuri wumva ntabwo ndi kuburana nawe sibyo cyangwa uratekereza ko n'ubundi ashonje urashonje usibye guharabika umuntu urashonje none se ibiryo
ibiryo ateka bijyanye. Nese ubu niwe nkunda kucyumbura umwanya wo kungaburira. Wenda kubwira ngo ndashonje ku umwanya wo kungaburira. Ukirwa ubihereza umuntu arya ari imbere yanjye numva umuhumuro gusa w'ibiryo. Ibyo bintu ntabwo yabikora. Nonye mbisubiremo. Nizera Foster. Nani kintu nzongera kubwira kuri Foster akora kibi. Ubwo nyine uzashaka. Nange ntabwo mbishaka. Ubu se simbishaka. Sinshaka ko hari ikintu uzanye. Ubuhungu uyu tanabibona nkakubwiye ngo Foster ngo nangute n'ibiki ntago. Cyatubyiye ari wondera. Kugukubitaho. Kugukubita rege waramubabaje fofo. Nose byo yitabibona ari kubyemera. Ariko uzi ko Foster ari kwivuza. Murenzi yaramukubise. Nawe uramukubita. Urumva? Ahubwo reka nkubwire guhera uno munsi niwe ugiye kibeshya ukambwira amateshwa umbwira ngaho rero tubyihorere bije cya umva nyine nkubwira urabizi ko uri musaza wanjye umeze nka musaza wanjye umeze nk'umuvandimwe pe yemera ndabizi nabo kubibona nyine dore aka kuntego urabona ko ama inite yaragushyanye akomeza nyine yesu bavuga cya nyine musaza wanjye yabuze isaha kuko nawe nanjye ndayizi pe waba warigeze kuza hano mu rugo ukayifata ukayijyana wi ukamubwize kuri nubwo nyine ibyo nakwiga na byo icyo kintu cyo kwiga sinabishobora Ibyo kosaje niba sinarishobora kubera aho ngaho ndashaka amaze kwareba abantu b'icyo kizanjye mana yanjye none si ubu ngubu koko umva wumve ngo baragushinjije hano baragushinja ndabahakanira ariko wumve ngo baragushinjije ngo ne watwayisa kandi sinabona bakugambana kuko maze kugufata nkaho uri nka musaza wanjye sinabona bakugambana ngo rindangiza nceceke wakabyare wari by'ukuntu bigenza ukazinjana Karine byibuza mukavugana kuko ari akana ukumva basahana iyo saha yaba yaragiye nyine bitezene abikora ariko se aho ngaho sinahagaye wanyu ngo nze kubiba kandi magendera buri munsi sanje narabibabwiye rwose ari nzamwegera mubaze ndamubaze neza iyo saha yaba yaragiye sha uzamwinje nyine umubaze ariko umusaza wanjye yararakaye umva ravuga ngo uriya muhungu ngo nazo njye kugaruka hano wumve ngo sha wumve ngo yaguze n'iyindi ariko wumve ngo yararakaye ngo nazongere kukubona hano ngo umuntu bazamubonana nawe hano ngo bizeta bibinambara umva mbese simbizi ni filime iri guca kuri YouTube channel yitwa Bobo TV 250 ubu wa mbere mu kwireba kuko aka kanya tuvugana igishe cya mbere cyahageze mama besire wowe bayo babo